Imana ishimwe. Ndagira ngo mvuge uri mu nyumvu uri hafi yanjye nyumve nawe uri kure wumve. Ni ijambo rivuga ngo Imana ije gusubiza abamaze iminsi bayituka. Imana yanjye ije gusubiza abamaze iminsi bagira bita furaha bayituka. Ndagira ngo dusome ni ijambo ry'Imana dusanga mu migani 27 umurongo waho wa 11. Ni ijambo rivuga ngo mwana wanjye gira ubwenge kandi umutima wawe unezeze. Yego, umutima wawe unezeze kugira ngo mbashe gusubiza untutsi. Yego, bishatse kuvuga ngo Imana ikeneye ko umuntu aba umunyabwenge. Yego, niyo mpa yavuze ngo mwana wanjye gira ubwenge kandi tutabinyuze ku ruhande. Iyo havuzwe ngo abana b'Imana, biba bishatse kuvuga ko ari abantu bakora iby'Imana ishaka. Abantu bose ni abantu b'Imana, ariko abantu bose sirivupe si abana b'Imana. Yego, kuko abana b'Imana ni ababyawe. Yego, ni ababyawe n'Imana, Imana ikabibaruzaho. Yego, bishatse kuvuga ku isaha hari abantu Imana yigeze ibwira ngo bana banjye. Yego, ibabwira baraha, undi akavuga ngo ari kumwe nanjye ngo ndi umwana wayo. Ese ibyo imikorere yawe yaba ikwereka kuri umwana wayo? Tugira abana twarabyaye twe turi imbere ya kamera, ndetse n'abatwumva hari abantu baza ababyeyi. None umwana uhamagara ntakumve, umwana utuma ntagukundire, umwana ukwandagaza, umwana ugusuzuguza, umwana ugutesha agaciro, umwana aramutse ari umwana wawe agakora ibyo bintu bimeze gutyo? Uramutse ugiye kugirira neza abana bawe, wa mwana bamushyira ku rutonde? Harimo akabazo muneze yakwibaza. Bishatse kuvuga ko ubwo Imana ivuze ngo mwana wanjye gira ubwenge, nuko Imana ifitemo abana babuze ubwenge. Ndabivuze, ifitemo abana ariko babuze iki? Ubwenge. Kuko nibutse umwana w'ikirara yabwiye se papa umugabane wanjye, ibyo bamuhaye ngo aragenda abyayisha abipfusha ubusa, abijyana mu rumogi, abijyana muri kanyanga, abijyana mu ndaya, ngo byose birashira. Ngo aho yarari inzara iramwica atangira gukwaka akazi ko kuragira ingurube. Noneho yabona akifuza guhazwa n'ibyo ingurube zaryaga, ngo ageze aho yisubiramo aravuga ngo nubwo meze gutya ariko kwa data. Avuga ati ngiye mvuga ko ari data ntacyo yamarira, reka ngende nibura mwaka kazi mbe ndi umugaragu. Wenda nge muragirira papa we ntiyangaburira iby'ingurube, wenda nge mbona ibyo kurya. Ngo ariko se amubonye amugirira imbabazi, bivuga ngo data wa twese wo mu ijuru hari imbabazi Imana izanye ku bantu uyu munsi, ibazaniye imbabazi. Icya mbere ishaka kubakura hirya ngo ibazane mu rugo aho abana baba. Yego, kubazana kutuzana aho abana baba. Buriya umwana hari biba byarakemutse, umwana uwo ari we wese waba uri umubyeyi menya kuri igisubizo cy'umwana. Umwana iyo akubona aba yumva afite byose. Umwana iyo abonye umubyeyi we aho yumva minerivari zihari, aba yumva ibyo kurya bihari, aba yumva tu bintu byose bihari. Noneho nubwo waba ufite ibibazo ariko uri umubyeyi, umwana aba yumva ko byose bigize gute kuko ari umwana. Noneho bivuga ngo nawe niba uri umwana w'Imana, ibyifuzo byawe n'ibyo utekereza byose hari umubyeyi ubifite witwa Imana. Nihabwe icyubahiro, afite minerivari, afite amazu, afite ubwo uwo nguwo niwe udufitiye byose. Imana ishimwe. Amen. Impamvu
Florence nahise numva naza kuri yarahabaye. Hari ubuhamya bwawe wigeze gutanga kuri Jean Baptiste Boringo TV. Hanyuma utanga ubuhamya ukuntu hanuka yego amacupa akagutema hanyuma hafi no gupfa. Yego ariko Imana ibana nawe. Yego none nje ntabwo nje ndi kuvuga ubuhamya ariko byatumye nkunda Imana yabanye nawe. Yego wenda n'abakunzi bawe benshi bagukunda nkuko mukunda ndetse n'abandi bagukunda cyane Imana ibahe umugisha ndetse n'abantu bagutekereza ikiriho nuko Imana mu ijambo ry'Imana rivuze ngo Imana ije gusubiza abamaze iminsi bayituka. Yego hari abatutse Imana yo kwidashoboye, hari abatutse Imana yo ko nta kimaze ndetse ko nta nicyo yakora, ariko nibumve ibyo byose bavuze hari ikintu Imana igiye gukora kugira ngo bahindure amagambo bavuge ngo burya Imana yirahana. Imana ije gusubiza abamaze iminsi bagira gute bayituka. Dawidi mwene Yesayi w'i Betlehem, nasomye ijambo rirambwira ngo uwo nguwo yaragiraga intama za se ahamagarwa n'Imana, Imana iramutoranya yimikishwa amavuta kugira ngo umwami Dawidi uyu nguyu utaruzwi Imana imutegura ifite impamvu zo kwihaniza Goliyati. Harimo ijambo ryinshi murivuga ngo Imana ibyihaniza. Basa nagabyumvise muri make Imana igira ibintu igira gute yihaniza. Hari abantu Imana yakwihaniza, hari ibyo Imana yakwihaniza muri make ikabibwira ikabihagarika. Yego ikabihatasiyo kabe ngo mujye mukina ku bindi ariko uwise uwo bakinaho. Yego mujye muhiga abandi, muzaroga abandi ariko iwe ntarogeka, muzica abandi ariko iwe ntagapfa nona. Yego uziko abastaye muri dushe bagapfa, bastaye muri dushe bagira gute ariko wowe uragongwa hanyuma waho. Sawa nanjye naguye mu ruzi hanyuma mbaho. Naguye mu ruzi, muri urwo ruzi nabaje aprofonde umanuka mu hasi bujya kuzima, harimo bambwira ko harimo metero 30 umanutse mu hasi. Muri make iyo uguyemo upfa utaragera ku musenyi, upfira mu nzira, hanyuma amafi akarya, ingona zikarya, byarangiye. Ariko aho naguyemo twari tuvuze yarahabaye, saba tuzabwerekaho. Ndi ku ijambo rivuga ngo Imana yanjye ije kwihaniza, Imana yawe ije kwihaniza abamaze iminsi bayituka. Babonye ibyo uhuye nabyo batekereza ko nta mana ufite, akaga n'amakuba n'ibyo wanyuzemo bituma hari abavuga ko nta mana ihari, ariko Imana iravuze ngo ije gusubiza abamaze iminsi bayituka. Yego Goliyati atuka asuzugura Imana ya Isiraheli, atuka umwami wa Isiraheli, atuka ingabo za Isiraheli, atuka Abisiraheli bose kugeza ubwo yavuze ngo mwabuze umugabo. Ibaze aho uvuga ko igihugu cyose habuzemo umugabo, hanyuma ukavuga ngo iyo aba muri abagabo. Ubwo muri make abatuka bita imbwa, abasuzugura, avuga ko ni yaravuze n'ijambo ravuga ngo n'Imana yanyu ndayisuzuguye n'umwami wanyu ndamusuzuguye. Noneho muri make iyo mana yatutse hanyuma iramusubiza, umva igisubizo Imana ashubije Goliyati. Byarangiye Imana izanye Dawidi. Dawidi aza ku rugamba ku munsi wa 40 burya iminsi y'igisambira abaza ku munsi wa 40 Goliyati arongera asuzugura Imana ya Isiraheli aranayituka. Dawidi aho yaravuga ngo nanjye noneho ndi hano ndi umugabo, ajya bumubwira ati wanteranye inkoni ugira ngo ndi imbwa. Aramusubiza ngo njye nkuteye mu izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye, uyu munsi irakungabiza ndaguca igihanga. Imana ishimwe. Birangira Goliyati Dawidi amuca igihanga, Dawidi afashe igihanga. Ntabwo nzi niba unyumvishe, Dawidi afashe igihanga abwira Goliyati, abwira yafashe igihanga cya Goliyati amaze kugicaho abwira Abisiraheli ngo nimuve mu myobo Imana yadutabaye. Aho bari mu myobo bakajya avugira mu myobo ngo ntago twavamo, Goliyati ntago twamukira. Yego
David aravuga ngo Imana yadutsindiye, Imana yadutabaye nimuve mu myobo. Ntabwo twavamo Goliyati, ntitwagira gute, ntitwamukira. Hanyuma Dawidi azamura igihanga cya Goliyati. Arababwira ngo nimuve yo dore Imana yatsinze. Hanyuma bemezwa n'igihanga. Muri iyi minsi Imana ikumpera igihanga. Cyerekana ko Imana iri kumwe nawe. Imana iguhe igihanga, iguhe igihamya, Imana ikumpera ikimenyetso cyerekana ko Imana igutabaye. Naho abantu ntabwo bazemera. Uzasenga ntibazemera. Uzahanura ntibazemera. Uza yewe uzuba ku rugo ntibazemera. N'umugore ntiyakwemera. N'umugabo ntiyakwemera. N'abantu ntibazakwemera. Erekana igihanga. Imana ikumpera igihanga. Uzavuga ngo uracuruza naho ucuruza ntibazakwemera. Shobuja ntazakwemera, n'umukoresha we abukora ntibazakwemera, yewe n'abakuyobora ntibazakwemera. Hakenewe igihanga. Ikimenyetso cyerekana ko Imana iri kumwe nawe. Igihamya cyerekana ko Imana ibana nawe. Ni icyo dukeneye. Imana ikumpera igihanga. Imana ikumpera igihamya. Yego? Umva. Mu nzego zose hakenewe igihanga. Ugifite igihamya cyerekana ko ushobora kuvuga ngo ngiye ngo mbana n'Imana. Yego? Imana iri kumwe nanjye. Ubu isaha kuko utari mu bitaro. Yego? Twahita tuvuga ngo Imana ishimwe, Florence agatavuga ati Imana ishimwe yabanye nanjye yarankijije. Yego? Hanyuma ukavuga ngo nararwaye. Barandoda. Umuntu agahita avuga ati wagira kubeshya. Bakudoze hehe. Hakenewe igihanga. Imana ishimwe ko ufite amafoto. Aya ngaya ntabwo bayobora bavuga ati wenda wakubise umutwe ku nzu. Yego. Ariko umuntu abonye ya mafoto uko wari uri kwa muganga. Akabona n'uko umeze uyu munsi. Icyo ni igihanga. Muri make uko wari umeze n'uko umeze uyu munsi. Yego. Bivuga ngo bamanitse inzu yawe. Bamanitse kubajya kugutereza cyamunara. Igihanga cyerekana kutabaho nuko uhita ujya kuri banki ukajya kwishyura ideni rikishyurwa aho bamanitse amatangazo bakayamanura. Kuba warapfushije ubukwe, kuba ufite icyangiro, kuba warahuye na byinshi, igihanga ugomba kwerekana nuko Imana ikiguha. Tukakubona wicaye hariya uri kumwe na Sheri muri ku murenge muhagaze ku ibendera ry'igihugu muri kurahira. Bavuga bati ubukwe burabaye. Icyo ni igihanga. Bivuga ngo uyu munsi niba baravanga imbwa ngo ibintu byose byaranze by'ukuza byose biranga igihanga. Nuko tukubona. Nta mwana bawe wongeye kugenda mu muhanda ahubwo tukubona abana bari ku ishuri. Bari kwiga kandi biga neza. Icyo ni igihanga Imana ibitanze. Urugo rwawe rwarasenyutse, nta kindi gihanga Imana iraguha. Nuko Imana ikubakira urugo. Abakuvuze ko rwasenyutse, yego, bakongera kuvuga ko rwubatswe n'Imana. Amen. Amina. Abavugaga yuko uri gutoragura amakara. Ntagarewe ndi kuvuga. Abakuvugaga yuko uri gutoragura amakara. Mu myanda ureba mu myanda bajugunye ukitoraguzamo amakara kandi uri gushakamo n'ibijumba batayemo, uri gushakamo n'ibyo kurya, uri gushakamo. Ababivuze babibona bavuze ukuri, ariko igihanga cyerekana ko Imana ikuye umuntu hariya nuko bakubona uri kugaburira abashonji nawe wari umushonji. Imana ikumpera igihanga. Imana iguhe igihanga kugira ngo abasuzuguye Imana yawe bahindukire bavuge ngo Imana iracyakora. Hari ibitutsi bagututse ariko bagutuka mu izina ry'Imana. Baravuga ngo iyaba senga se yahura na biriya. Iyaba senga se biriya byamubaho. Ariko ibyo byose bavuze ndagira ngo mbabwire ko Imana yacu si Imana y'ibiryo gusa, si Imana y'imyambaro,
ntabwo tuvuga imana kubera ko twariye ntituvuga n'imana kubera ko twashonje dushonje yitwa imana twanariye n'imana badukunze n'imana abantu bana twanze irakomeza ikitwa imana hari igihe abantu bashaka kugira ngo turakwanze turakuretse bakagira ngo bakuvuyeho imana iba yagiye abantu bamvuyeho imana iracyahari umugore yagutaye imana iracyahari umugabo yagutaye imana iracyahari inshuti n'imiryango bakuvuyeho imana irahari niki rero imana igiye gusubiza imana ije gusubiza bayisuzuguye bakavuga ko idashoboye gukora kandi ko ngo yarize ngo ariko ngo kwiga kuri ntacyo bimumariye ngo yarize ngo ariko ntacyo bimumariye yes imana ikumpera igihanga ikujyane mu kazi imana ikumpera igihanga ibyo bitutsi bayitutse imana ivuganye nanjye ngo mbabwire ngo ije gusubiza abamaze iminsi batuka imana yawe abatutse imana yanjye imana ije kubasubiza ngo ntabyara ngo arira ubusa bakabiganira bakanabikubwira ndetse kugeza nubwo mubana nabo bikubwira ko ntacyo maze ariko igisubiza imana izanye ije kuguteturura imana ije kugira iki ikora ku buzima bwawe kugira ngo abasuzuguye imana ye bahindura amagambo avuga ngo noneho twaribeshye burya imana yirakora imana ishimwe hari abandi bantu bavuze imana nabi bayivuga nabi bagira ngo imana ntiyumva ni imana yacu yumva ni imana isubiza amasengesho tuvuga iki rero biravuze ngo gira umutima unezeza imana ni ijambo ryihishemo gira umutima haravuze ngo ni imigani 27 umurongo wa 11 haravuze ngo mwana wanjye gira ubwenge kandi umutima wawe unezeze kugira ngo nsubize untutse muri make ubu hariho umuntu ututse imana bitewe n'uko akubonye hariho ututse imana hariho n'undi utumye izina ry'imana ritukwa abatukisha imana mwisubireho niki imana ivuze rero iravuze ngo gira umutima ngiye gusenga kandi gira umutima unezeza imana gira umutima utuma imana inezerwa muri make wiba umuntu ubabaza imana nasomye ijambo rimbwira uburyo imana yababaye yego ngo igira nubwo yicuza kuyagiriye abantu neza mu gitabo cy'itangiriro igice cya 6 umurongo wa 5 havuga uburyo ngo imana yicuje kuyaremye umuntu iravanga izanarimbura n'umuntu izarimbura n'umuntu ngo nibiri mu isi byose irimo yicuza ibazaho aho umuntu atuma imana yicuza niki rero isubireho ugira umutima utuma imana inezerwa udatuma imana yicuza ko wari umupangaye ubona ukodesha inzu aho ubona inzu ukabuyisambaniramo udatera imana agahinda aho imana yaba yarakugiriye neza uburi warahoze mu buzima bubi hanyuma aho imana ikugiriye neza ugahemukira imana ukagwa unyonga igare wubahaga imana ariko uyu munsi aho utwarira imodoka uri umusambanyi ntabwo mvuze ko abashoferi bose babikora mvuze wowe nyine ubikora wahoze usenga hanyuma urabiri kubivamo niki imana ivuze rero imana iravuze ngo gira umutima uyinezeza none se koko umutima nk'uwo nguwo w'umuntu wibagirwa imana wanezeza imana imana ishaka kugira umutima uyinezeza niki rero imana ivuze iravuze ngo gira ubwenge kandi bibiliya yobu 28:28 haravuga ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ubwo imana ishaka yuko umuntu ava mu byaha kugira ngo ayinezeze imana ikumpera umugisha aho uherereye wowe unyumvise kano kanya birashoboka ko mu nzira ubayemo mu rugamba uri mu rwanda rwo kubaha imana kenshi wagiye utsindwa ariko imana ivuganye nawe ngo gira umutima imana ishaka ko tugira umutima Florence tugira umutima uyinezeza iki kibazo
ndakibaza na ukibaze n'uyu muntu twumva na wakibaze, ese umutima wawe unezeza Imana? Ese ibyo ukora byatuma Imana inezerwa? Ntabwo Imana yanezerwa nuko uri umusinzi. Imana ntiyanezezwa nuko uri umujura. Imana ntiyanezezwa nuko uri umugambanyi. Ntabwo Imana yanezezwa nuko uca umugore inyuma ugaca umugabo inyuma. Ntabwo Imana yanezezwa n'ibyaha ukora. Ntabwo Imana yanezezwa n'ibyaha. Ahubwo Imana, Bibiliya irambwira Gutegeka kwa kabiri igice cya 28, umurongo wa mbere avuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kugendera mu nzira ikuyoboye. Ni Gutegeka kwa kabiri 28, umurongo wa mbere. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kugendera mu nzira ikuyoboye, ngo iyi migisha yose Florence, ngo ni yose, ngo izakuzaho. Uzagira umugisha mu majya no mu mazi. Uzagira umugisha ngo uzawugirira mu gihugu. Ubwo umuntu wese babwira kuyavumwe akumva hari n'imivume mugendaho, umva ikintu Imana ivuze. Iravuze ngo umvira Uwiteka gusa, wemere Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Imivumo yose ngo ningahera yose, imivumo yose irakurwaho no kwemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Mwami Yesu Kristo, ndagushimye kubwo ijambo ryawe. Umuntu wumvishyira ijambo aho yaba aherereye hose, akaryumva kumva neza ku mutima w'urushye, akavuga ngo Mana gire neza ubugingo bwanjye. Uyu muntu unyumvise wumvishyira ijambo akaba yiteguye kuryumvira, amaraso ya Yesu namubeho. Tugusabye umutima wumvira Imana, tugusabye umutima unezeza Imana, tugusabye guhinduka. Hindura abagabo, hindura abagore, hindura abakobwa, ubwiza bwawe bubane natwe, kandi kugira neza kwe bitwegere mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Hanyuma Florence, ndagiye nyine kandi ndagushimiye. Ndagushimiye ko mwari mwantumiye. Sawa, musigara amahoro Florence. Hanyuma n'icyo wabwira abakunzi bawe tugana ku musozi? Ndabashimiye mwebwe abumvishije ijambo ry'Imana. Imana y'amahoro ibaho umugisha naho utaha.